bavandimwe Kristo yakozwe bene mbere dushimira Imana yoyo yafashe umurama wayo azo ngabire kazimisha ku isi ku buryo muri zo ngabire ari byaho twaronkeye Radio Mariya nimunashimire kandi n'aba babyeyi bareze abana mu kigero cyo kurerera Imana bakaba bazanye abana bacu hano kuri Radio Mariya kugira ngo bayimenye bamenye ikikora nabo bashobore kwera imbuto zo kuzayifasha no gufasha Bikira Mariya kuvugurira isi ni byiza kubona hano kuri Radio Mariya barateguye igitambo cya misa cya saa sita bihuje n'ifunguro ry'umubiri ariko binahuje n'ishusho ingabo zirwana iyo zigereye saa sita ziraruhuka imbunda urwamo rw'imbunda rugahosha inkoni ibiti bigahosha bakajya gufata iki ifunguro natwe uyu munsi twafashe ifunguro hano kuri Radio Mariya twarose ingabire izo ngabire dusaba Imana izaduhe kwera mu imbuto naje n'urugendo n'abuzukuru banjye n'umukunzi wanjye tuzanye abana bacu haguruka wawe uriya mubyeyi ni uwo mu muryango w'umutima mutagatifu ngewe murabona ko ndi uwo mu muryango w'abasabiri kuva 56 muryango twagize igitekerezo yego twabatuye mu kiliziya na kare kose barabatizwa bamwe bahabwa amasakramentu bageze ku kristiya abandi bagiye kugira kugukomezwa ariko icyo twashakaga ni iki ni uko bagomba kumenya aho igitebo cyangwa ikigega cy'ingabire kiri hano kuri Radio Mariya yego niyo bari imuhira barabyumva bakabikurikiza bagashobora kubikora cyangwa se bikabananira ariko hano ho baje kunywa amata ava mu isoko yo kuri Radio Mariya mwebwe bavandimwe rero nimumfashe kwishima muri 52 I Kabgayi hari umuryango w'urubyiruko witwaga abarerera Imana ni naryo ryabanje hakurikiraho iry'umutima mutagatifu wa Yezu ariko icyo gihe abana byo muri ako gace ka Kabgayi bose bari bameze nk'abamarayika natwe rero uru rugendo rwatubereye ishusho no kwifuza kw'abana bacu bagira ishusho ya kimarayika Imana yo itanga izatugabira noneho icyo nageza ku bandi bakristu bagenzi bacu abandi bakristu twese iyo vuze ngo yego nemeye kubatizwa ngatunganira Imana ariko mbere na mbere utunganira uwo muturanyi byose bikaba byeza imbuto yo gutunganira nikirira mureke twubake iyi ngoro ya Bikira Mariya mureke dukore ibyo dusabwa cyane cyane iyi ngoro ntabwo tuzazana amatafari ntabwo tuzazana iki hari umusaruro uva ku byo twasaruye kugira ngo haboneke umusoto urubariro umusumari inyundo yo kubitera bivuye muri twebwe nimuze rero dufashe aba basaserdoti baduha bavanye ku butumwa bahawe
kugirango nabo tubafashe kubaho mu kwemera kwabo ndetse tutabaciye n'intege kugirango barusheho kubabiza. Hari iwacu mu giturage nimutoza abana kugana irembo rishimisha Nyagasani. Hari abakecuru, hari abarwayi, hari ibimuga, hari n'abandi batazi aho bari. Mwibatererana, nimubegere, mubahe urukundo rukomoka ku Mana. Bari abarwayi avuga ati Mana, wowe wumviye Imana uwo munsi uramusanga atanazi ko ari buze. Ariko noneho nkatwe twebwe abasaveri twemeye urukundo iteka, kandi ntawe gutose, ntawe kwinginze, wowe kuko ikibonye ugenera kucyangizanya mu kuri, kandi imboneza bupfura imboneza Mana. Bavandimwe rero twishimire ko iki gikorwa cyatuhaye uhumuka, cyaduhaye koga kuri roho, cyaduhaye no koga ku mubiri n'ibishoboka, ariko tugifashe Radio Mariya tuyifashe kubaho kugira ngo umubyeyi wacu niatanga ubutumwa bugireho bushyika tubone natwe kububona. Mugire amahoro ya Kristo.